Bakubwire mukamusoni, heza telefone ntihamagare Karekezi aze tujane mudashaka gucigikira. Karori, rero nanga kutaja wumva Karori. Kaname, mukamusoni. Oh, uri gusoma igitabo se? Oya, ndi gusoma igishwi. Igishwi kivuye kare ko ndi kubona uri gusoma igitabo, ni ukuri. None se mukamusoni, kuri kubona ko ndi gusoma igitabo, wafunda ko kanwa kawe nkakomeza nkisomera? Ariko kare, uba nabi, usa n'ubukene nibwo buzonga umuntu, ni ukuri. Nuko ye wowe udasa n'umukene se, wapaka 200 kaja kwigurira agasururu. 200 ukagura agasuru se ndi nyoko? Hanyuma siko ngusabye agasururu, ngusabye kunyotsa? Ariko kare, wowe ushaka kuvuga nabi, ni ukuri, nese kubizi mfite akazi. Ndavuga neza se? Ndakora. Ngumpeke none ubwo ari nje nawe se ninde udakora? Nyine sinkora. Nuko nyine, none nimba udakora nkaba nkora, ubwo ari nje nawe ndusa n'ubukene? Ariko kare, tuje tuvuga ibintu dusubira ibindi, urakora pe, ariko tutanihe n'ubukene. Umuntu ugira ikoti rimwe adahindura, ngo gukora sibyo bimaze iki? Imikorere yawe njewe uje ubona hari icyo ivuze. Nuko ye, hanyuma se kudahindura ikoti cyangwa kuguma mu koti rimwe nibyo bivuze ko umuntu ari umukene cyangwa ari umukene? Ariko uri n'umutinda ahubwo, sikuje unsetsa. Ariko mukamuso, buriya ikoti ry'abakurambere sogokuru yambaye data akaryambara, nje urumva napfa kurikuramo uko niboneye? Ariko ibyo bintu uje ubamo, uje umenya aho isi igeze, Karo? Mukamuso. Ni iki? Ko ngiye kubatungura muri iyi minsi, uzi ikintu ngiye gukora? Ngiye kugenda ngure rya koti ry'igikoko kabisa. Oya, ryari se ni mwese kandi. muzamureba mugatangara. Wowe Karori nzi. Njyewe. Mana yabikoze imirimo. Mukamuso, hari amakoti yaje ubu ngubu bajya basiga amavuta rikagenda rikayaga rikaka, nibyo ngiye kugura, nje ndisiga amavuta njara mu rusengero, abantu bose bazabumirwa. Yewe, ni iry'amavuta koko, ariko yemewe, ese urabona amavuta usiga ku mubiri, uzobona amavuta yo guhita usiga ikoti? Hanyuma se ko ndasiga amavuta ku mubiri bivuze ko nayabuze? None urayagira ari hehe? Gusa mukamuso, Ni iki? ndisiga amavuta y'iki ko Imana nsize ikantotobeka, ko nanyweye amata nkarya umwumbati nkarya ikijumba, ko tubure uruhu rwanjye ukuntu rurarusa? Oh Karo, egera irakushutse kese. Oh, mukamuso, sinkushutse pe. Uje utuma ivu. Gatumuke baguta kazambi. Ako Iki se kandi? Urafata umugabo wawe ukamuharabika ngo ashatuma ivu. Ako si byo mba mvuga ko turi babiri twenyine, urabiyobewe wowe, usikuja wishima ivu rikaje ritumuka. Kwishima kwa ari ubugwayi, kwishima ni ukutiziga amavuta, mukamuso. Karo, nawe ntuje wiyitaho. None se ubundi se nakuziga amavuta atakarabye? Kubizi ko njakaraba ku cyumweru gusa, ubugira ngo wowe nisiga Ubwo se amavuta. nzokwigisha ngeze ryari? Hagiye ntagushuhiza amazi ngo ukarabe, ukarinda gasanga yongeye yakonje, ariko aza man. konja yongera konje, ninde se bakubwiye ngo yashushe? Yewe, na urusura ushaka nashatse pe. Ako mukamuso, muri niki kuzanye ahangaha iki saha usubiye mu byo wari urimo? Uzi ngo nzanywe n'iki, Karo? Umurandiye numva urabyimbye ugeze kiriya. Cyakoze ugira umunwa ntiwabuze byose wowe. Winkora mukamuso. Uzi ibintu byabaye? Iki? Muka Karekezi na Karekezi mba gwambikanye, bari gutungana. Karekezi ngo yanze gukora, ngo utashaka akazi. Abanyarwanda baza bahora bagwana usiko ngo ni ka cya bya bigo ngo bya za Ukraine n'Uburusiya. Ni ukuri. Bigwana. Umugabo ngo yanze gukora, ni ukuri kw'Imana ntose barabaho guta umugabo adakora, Karo. Sikonje numiwe. Yanze gukora. Yanze pe, ngo umva ngo ntagomba gusubira mu kazi. Mumpamagarire rero aze hano, ahubwo tuja anjana ahantu nimba atakoze. Akujana ahantu se he, Karo? Ubwo se wowe ko utakoze? Nonse nyine njewe izura nakoze. Nyine nicyo kibazo, ndaje numvishe umuntu uri kunja buriya, nangiye guhamagara baziraje nkababwira ntanzi ko uri mu kazi. Reka kandi buriya ntabwo nakoze. Kizimana. Mukamuso. Mbona uri hano. Ahubwo mpamagarira Karekezi aze n'umugore we mutujane. Tubajane se hehe kandi abagore n'abagabo turaba tugiye hehe? Dufite appointment, hari ibintu tugiye kujamo. Nasa mukamuso, uzi muri kino gihugu iyo umuntu yarwanye adashoboye gukora, ntakoze ko baca bamuhereza amafaranga yo gufasha? Oya, bahereza umuntu ushaje, Karo. Oya, ntabwo ari abantu bashaje gusa, hari amafaranga y'abantu bashaje, hakaba n'abantu batagize badashoboye kugira Nyine ni umuntu badashoboye gukora. urwaye bigaragara pe. Ese sibyo nyine mukamuso, uzi ngo nje niki cyatsi ntajya mu kazi, hari nje nagwaye narembye. Wagwaye warembye, umuntu wicaye hano umeze neza, ibintu byose ni amahoro, wagwaye iki, Karo? Si mukamuso, uko bizinja nicara mu nzu sima natarabutse nagiye gushaka agasuru ko kunywa. Uba wagiye, ariko niwe wicaye None umeze neza, Karo. Si mukamuso, meze neza koko kubyo nabyo, kandi gusoma kino gitabo meze nose kubizinzi gusoma, ko nafashe ngo ndeba n'amashusho basi amasaha 10. Ariko Imana yakwimye amashuri nayo yaraguhohoteye pe. Yarampohoteye, uzi Ukunda nari nkunda ibintu byo nari gusoma. nkunda gusoma, buriya kuba ntazi ikintu cyitwa gusoma nicyo kintu kimbaza. Wahuye Ariko buriya n'ibibazo uzi abantu se. dukorana baje babona buri gihe muri bureke ndi gusoma igitabo, gatari uriya muntu umenya ari umuyobozi wabo. Baje bagira ngo uzi gusoma. Kabaseka mu mutima, kababwira ati cababwira ko ndi kwirebera amashusho. Amashusho, ese ngo iki gitabo kitarimo amashusho uba uri kureba ibiki ukuntu byanditse? Yeah, hari ukuntu uje ureba ukabandi ibi kintu mu Cyongereza, kino ni Igishinwa, nyine njagenda Nawe ndeba umeze ibintu bigiye nk'imba iri kureba bitandukanye. TV noneho Oya. pe. Mukamuso, nawe imbwa kandi. Iri kureba TV uzi uko Oya, ibimeze gutya Oya, nawe yahagaritse. ujureke ibyo rero tubireke mukamuso, hamagara Bakarekezi baze tugende. Hayi Siri, ahubwo se taje anyitaba. Kandi ni ukuri bariya bana banje baje bamuhamagara akitaba, Siko yita agahamagara abantu abantu bazi kuvuga bose. icyongereza kugira ngo yita abantu bose. Ubu se hi si nibwo si icyongereza, ni ukuri. Njye ntabwo ndanyivuga, ntabwo ndanyihamagara ikitaba mukamusore. Sinzi ikibazo kigira, ariko aho uri kumbwira icyo ushaka kumuhamagarira nawe menye nyine n'ukuntu nitegura. Ntabwo nyine mwiye kutujana muri leta tuje gusaba ariya mafaranga. Ntabwo rero bayaguhereza utaguhaye karo, ariko se ndakubwira ngo iki? Ntabwo ejo nataje ndi kuvuga ngo wankanda, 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 warabwira ngo ni iki? Ngukanda se nigeze ngukanda? Nzi n'icyo wabaye. Mukamuso. Ni iki? Senti navunitse igufa, tureba kino kibande. Nyagasani, Mana yanjye. Banshira ku kazi. Ese byakugendekeye bite kandi ahawe? Mukamuso, ubu twaba turi gukora mbandanyereye, ndaguye gutya, igufa ryawe ryasutse aha ngaha, bagize barisubijemo. Ako karo uje ugira icyaha, igufa se iyo ryavuyemo bashyiraho kano kantu. Muzi nyine hano mukamuso nawe ngo nyine rigire rikomere risubire inyuma, niyo mpamvu. Kandi baje bashyira ituza Mukamuso, bikora y'urushinge. kumbabaza ariko. Iyo bateye umuntu urushinge niho bashyira ako, iyo igufa ryovamo bagashyira ako Nibyo kantu. nyine ndi kubwira mukamuso rero, umva Oya. nkubwire, tugiye kuja gufata amafaranga gusa. Uzi ko uje ubesha ukagira ngo leta na leta uzi ngo nta bwenge igira. Yakosa mukamuso, katwemere ko ntavunitse cyane, nugira ngo hari umuntu waza kumpima ngo bamenye ko ntanuza ntababare burimo. Nonese karo, aka kantu niko kazakomeza gukorana ukuri? Uzi katuma Kuko kazi ukora ataraka imbaraga uri ari ugukoresha mu mutwe, ni ukuri. Se mukamuso, kakubwira. Iki? Arega buriya n'ubu umuntu akoresha mu mutwe hari n'amaboko arakora, ukeneye gufata nk'akantu, ukeneye gukanda muri computer, ukeneye gukora ibintu bigiye bitandukanye. Nonese karo, akaboko gafashe igitabo, akaboko kari kugira gute, kari kugira ute, gasuhuzanya, ako kaboko kararwaye ku buryo katakora, ni ukuri. Cyangwa akavuga gashobora kugifata conyine, kuvuga nuko ari kugisaidiya, buriya ndikwiye gucya mukamuso gihita kinshi kigahita kigwa hasi, buriya ngo Ugira nshobora gufata. Ubutindi, ugira ubutindi karo, ni ukuri ko Imana ibayeho gute ko kuri kubona nje ndi umwana wo gufata ukabesha gutya? Ibintu uri kumwira akanga kubyemera, uragenda uje kubwira leta ngo baguhereze amafaranga. Kandi ibyo kugira ngo nyine twige imitwe, menye ukuntu ndagenda meze mukamuso. Ariko iyo Nyine mitwe kubwira. nzi ko ntazi kubeshya, kuzi ko nakuze ndi umwana wo mu rusengero. Tugiye kubesha umuntu ufite bino bikomere na sino ntuza no kuja kubesha. Ufite ibikomere karo. Ndakubwiye ko ibintu bigiye kugenda mukamuso. Nyagasani, Mana. Urumva ugiye kugenda, uragenda akabura mugafashe gutya kugira ko umuntu wavunitse, ubwo nakarekezi nawe nahise mushakira aka karo nako nawe akishyiraho. Urumva tugiye kugenda, niba bataduhaye ubugwayi baduhereze amafaranga y'ubusaza. Ngaho da, ubusaza si wowe urashaje karo, Nyagasani Mana yanjye. Ariko uje ubona urazanye uruhare ukagira ngo uri umusaza karo. No hanyuma umuntu ufite uruhara, umuntu ungana nanje, umugongo warashize, amaboko yatangiye kuvunika buri kanya buri kanya, uzi ko nsiga niturasi numva akantu kose karavunitse. Ni uko iwanyu, none se bucara bwanyu utafite uruhara afite imyaka ingahe? Ese mukamuso, Iki? ngira ngo umuntu ufite imyaka 30 ntabashaje, arashaje n'ukuri kw'Imana. Ubundi mu bindi bihugu mukamuso, ku myaka 30 bahatangirwa amafaranga y'ubusaza, baba washaje. Ubu ushaka amafaranga bose baza bita intuza. Ari nyine y'ubusaza. Pasi. Ayo ngayo nyine ni nk'umuntu uba warakoreye nk'igihugu, uragenda bakaguha amafaranga, ukagenda ukaryoha, ukamera neza, urumva. Karo, bigira imyaka, baba bafite ibyangombwa byawe, nase wayoberwa gute ufite imyaka ufite ngo ay'ubusaza? Mukamuso, sugenda bati ku byangombwa banditse nawe baribeshe, nkabeshe umwaka wanavutsemo. Ese karo, kubera ko ushaka amafaranga y'ubusaza kuko ukiri mutoya, none tuzi wicara no mu nzu ni ukunyikishira ngo ukirirwa wagiye wosha bakaja wirirwa ubwerabwera, ariko uri gukorera amafaranga, ni ukuri. Akoze njaye mukamuso, ubu turakona nicaye hano ndi kureba muri kino gitabo koko, nose nigeze ngenda. Baguhaye amafaranga y'ubuntu, ni ukuri ko Imana ntugikizwa niyo Nyine hera. ari amafaranga y'umutima avunye nyashaka, reka nshobora no kuyafata nkahita nsubira no mu kazi, nkaja banca inyuma, nkaja mu kazi, nkaja nkorera ayandi nayo y'ubusaza bakayampa koko, tukamenya ngo tugize amafaranga menshi. Ese bija bishoboka? Singa ngo bahita bakubuza utuzi twose, bagafungira Ntabwo imipaka. baje bagukurikirana rega, iyo bamaze gushyira muri système y'abantu bagiye gushaka bafite amafaranga y'ubusaza, biba byarangiye, ntabwo bagukurikirana. Ushaka kugenda ukongera ugakora, bakaja baguha amafaranga y'ubusaza, ugakorana n'amafaranga yawe. Ubwo mbaye mukamusoni, mbaye umugore w'umusaza pe. Iyi, ubu mukamusoni ubona atari umusaza? Oya, Umuntu ufite Karoli, uruhara, uracyari muto pe. Amaso, uzi ko iyo nkuyemo, uzi ko nka nja koga nkakura amarinete, nca noga ntarora. Je nimba urashaje, Niyo mama, bimbabaje, niyo mpamvu ni uje umbwira ngo noze ndipfubya, ntabwo ndi tsima ndi kureba nakuyemo amataratara, ntabwo ari ntabwo najana muri muntu uza mu bwogero. Karo, umva nkubwire, jewe urabizi sinjanja mu bintu byo gufatanya icyaha pe, ibintu bidasobanutse, uri kumva? Niba wahisemo kujana na Karekezi, mugende mwijane, niba bafunga sinzanabagemurira, kubera ko none niba n'ikintu uri gukoresha cyane ni ako kaboko uri kuvuga ngo karagwaye. Uzi ko ari kuri guhora uzunguza kurenza na kano. Hanyuma wazunguza bivuze ko atarwaye. Ariko se kagwaye gute karo? Ako mukamusoni. Ingwara uzi ngo ija yihishira. Umva nkubwire mukamusoni, perezida telefone ntihamagare Karekezi aze tujane, mudashaka gucibikira. Se karo, njyewe rero nanga kutaja wumva ndabuze telefone umuntu Sana w'umugabo none ugiye igendere, tasoni.